Nari narabisabye Imana mu masengesho ya buri munsi ko Imana yazampuza namwe tugahura. Rwose ni ibyishimo bikomeye mu mutima wanjye n'uw'Abayisilamu n'uw'Abanyarwanda muri rusange. Ndasabira imbabazi musaza wanjye ufunzwe, afungiwe i Mageragere, yishoye mu biyobyabwenge, afite abana bato, mama arashaje, ntabwo akibashije kubarera, ni njyewe ubafasha, ariko nanjye ibyo aho nkura ni hafi ya ntaho nyine, ni gake gake. Nabasabaga, narebye kenshi mutanga imbabazi, narebye kenshi muracyazitanga, muzahora muzitanga. Ndamusabira imbabazi ntazongera rwose, kubera Imana iba ibafashemo, mumubabarire aze arere abana be, akorere igihugu, ntabwo azongera. Ibyo abantu b'ubutabera babisuzuma bakareba. Yitwa Nizeyimana Abdul, afungiwe i Mageragere. Murakoze. Amaze imyaka 7 afunzwe, mudufashije rwose. 7. Yarahanywe rwose, byadushimisha cyane. Murakoze. 7 ku by'ibiyobyabwenge gusa? Gusa. Cyangwa hari n'ibindi yakoze Nta kindi, ntiyigeze afungwa, nta nubwo yari yarigeze afatwa na rimwe. Ibyo bazabi Murakoze cyane, nyakubahwa.